None kwicuza nk'uku guciye kuki koko? Uroye rata, ntaho ndi kwicuza, ahubwo ndi kwicuma mu magambo. Kuva nakubona nkumvaga mu mbamutima, ntaho mbonaga ubwakwiyaka. Nahebye aho mera nerura ngo nkubwire ukuri kuri ngo uri umubyizi ugume. Urayihinga hehe, Rugero rwa Nkwiye? Ego ko ntaho ndayihinga, ndubatse. Rugero maze iki gihe cyose nkunda arubatse? Hii, arubatse rwose, ntaho wibeshe, kandi ntaho ari umwaka gumwe, kuko tumaze 2 nje na madamu. Rwose urwo twubatse rurutwa no kurorera. Umugore nashatse naramurebye muburamo ubukobwa, ni kezo karangaye. Mperuka akajwi ke keza murambagiza, nta gaseko keza ke n'udutoma muteraga, mbaga ndi kubona nzo nk'uri guhinga ku rutare. Sinkubwira iryo nagushije be, arabundazaga bugaca ndi kureba, ntiyamvumerera. Nkubwire, yanyicanye ubugingo, niyo mpamvu y'aka gahinda. Ngaho nkundira umarira irungu, unabishimye umarira iruba. Ngufitiye urukundo, ndetse ngufitiye rwinshi. Hii, niko rwakunyoboyeho nemye, nanabizi neza kuri mutumwa inka. Mbabarira sintaha maramasa sengo, nkundira twiha akabyizi, ejo ntidusubira kiba igihango. Inkuru Dogiteri Nsabi yatangaje ku rukuta rwe rwa Instagram, aherekereshaho n'ijambo ry'Imana riboneka mu Migani igice cya 1 umurongo wa 36, utumye benshi bakeka ko yaba ari mu rukundo n'umusizi Murekatete baherutse gukorana igisigo cyitwa Arubatse. Amafoto ndetse n'imbamutima yagaragaje nyuma yo gupostinga iyi post kuri Instagram ye yo, n'ibyo yarengejeho byinshi tugiye kubirebera hamwe. Ese niko biri, babirimo? Iyi post numara kuyumva ukamenya n'uyu murongo ndetse n'ibyo yarengejeho byinshi, ugahita umenya ibyihishe inyuma ya Dr Nsabi n'uyu musizi Murekatete, bishoboka ko ashobora kuba ari we musheri we muri iyi minsi. Igihe tugiye kubanditwa Abu Dhabi Habineza TV, kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo hatazagira ikiganiro na kimwe cyongera kugucika. Ngo uhaye ikaze rero ku buryo burambuye. Yes, yagize ati: "Ariko unyumvira wese azaba amahoro, adendeze kandi atikanga ikibi." Ibyo yapositinze nawe umusizi Murekatete nawe yabishyizeho. Noneho hanyuma Nsabi amanuka yandika Imigani igice cya 1 mu 33, "Rugero rwankwiye", amentioninga izina rye, bivuze ngo Rugero rwankwiye Dogiteri Nsabi muri 2025 wabaye umusemburo w'urukundo n'icyizere mu rugendo rwanjye rw'ubusizi. Inkunga yawe, ineza yawe n'imbaraga zawe byanditse ku mutima wanjye iteka ryose. Ati: "Wabaye urumuri mu rugendo rwanjye rw'ubusizi, none benshi baraye bahembuka iyi nganzo. Igisigo Arubatse ni impano idasanzwe waduhaye mu nganzo y'ubusizi. Hari andi maboko tugukesha muri ubu busizi, sinayarondora. Ndagushimira byimazeyo, ndagushimira umutima ugira, ubupfura, ubunyangamugayo, ubukristo, ubumuntu ndetse n'ubufatanye bugamije kuzamura abato. Wanyeretse ko urukundo, ubwitange, guca bugufi no gufashanya bishobora guhindura ibintu. Warakoze kumvira Imana, uzabe amahoro, uzabe intwari." Ibi Dogiteri Nsabi yabitangaje kuri post ye, amentioninga umusizi Murekatete, ndetse byatumye abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko uyu musizi Murekatete ashobora kuba ari urukundo n'uyu munyarwenya icyamamare witwa Dr Nsabi. Rero ibi ni byinshi ndetse n'ibindi turaza kubikurikirana, turabibagezaho mu biganiro byacu bitaha. Twe twabanye twa Budabi, iyi ni Habineza TV. Kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bitazajya bigucika. Ubundi ujye muri comment wandike igitekerezo cyawe.